Wamfasha. Oh shit, Uko ni not good. ukunsebereza umukwe. Ko namwibyari, umukwe wawe nawe ntashobotse. Uracya Shambabarira base bwa nyuma. Mbwira ubusuku ngo kwasa nzanarukura. Oh shit, not good. Navuze ibiki? Aho kazaje uramenyera. Wamvaho. Turabonana sha. Urabonetse nkabikaze. She's what? Uretse shaka no guhamagara ba mutekano urabizi. Oh shit. Ngiye kubahamagara. Wanatinze. Funke! Funke! What? She's Urebye cya kigabo kirambuye. Ngo si ko umwana wanjye ari kurira koko, si umwana koko nagucumuye iki? Umwana wabaye iki? Cya kigabo cyane kingu siko babwawe, nzarukorera iki koko? Ihangane, icara hano ngaho. Umva rero mwana wanjye, nanjye si do yamfungiranyije mvuye gusenga. Nawe bagufungiranye? Ego. Aye, mite ni. Ihangane, niko zubakwa. Ko zubakwa sizi ibintu ankorera n'ikintu. Ariko si ubwo ko ntamvuye gusenga nkagera mu nzu kikankubita cyenda no kunyica. She's what? Uzajye wihangana, sibyo? Ngo bagukubita wakoze iki? Nangaga kugutakira si yenda kunyica, ngo ntashaka ko njya no gusenga. Akoze izo si iki? Ngo njya gusenga, ngo nkabyukira mu byumba, ngo nkataha nijoro. Ibyo tube tubiretse, nose turakora iki kuri wa mugabo wanjye wankubise? Reka nkubwire, cya kigabo cyawe ndakirambiwe, ndamurambiwe. Umfashije kubyara umwana wanjye nzagifungisha. Ejo ndabyukira kwa mudugudu. Yego mama, ni ukuri mbabarira ubikore. Yego, ibi bisebe byose Jesus is byagukubise. Lord. Ngo yangize. Ego, ntago, yego mana we, ihangane. Ubireke. Mureke, ihangane, bizarangira. Ni nkaho koko wahoze. Ureka kuncuruza. Kandi narakubwiye. Oya rwose, mbabarira. Narakubwiye, urukumva. Narakubwiye. Mana yanjye. Nta igihano ndaguha, ugende wirwe wicaye hariya, ni ukuri kw'Imana ntabwo. Ariko wa mugabo wazajya unyumva koko. Kajya. Umwana umugabo yenda kumwica, ningita tubiganire none ntushaka no kunyumva. Yenda kumwica? Kirara kimukubita. Uzamanza. Ubwo wazajya ureka koko. Kandi narakubwiye wewe, biriya ruriya rwanda rwawe ni wowe rwoshaga. Nuko sindamwosha. Oh shit, Uko ni not good. ukunsebereza umukwe. Ko namwibyari, umukwe wawe nawe ntashobotse. Uracya Shambabarira base bwa nyuma. Ngo iki? Bwa nyuma, mbabarira. Yavuze ntuzongere gusebya umukwe wanjye cyangwa nzagukuremo urwa. Si ubwo bundi wareka kuzabyibonera birangire, uzabyibonera. Ariko koko mana, nagiye gushaka. Uzabyibonera. Fabrice, ni ukuri naragowe, ubu nagiye gushaka nkawe koko nahumye nasinze. Iyo ndeka nanjye wanywe iwacu nitonze, nta kibazo nari. Twahuriye mu kabare we. Sawa, tubireke. Uracyari. Si ubwo we niyo nama nzagira umwana wanjye koko, ise ntashobotse, hari umukwe we nawe niyoroshye, si ubwo nzabigenza. Wasize ntavuye hano ndikukubwira ngo Charles ko ntakiriyo. None habaye iki? Ubwo nagiye mbagaruye hano mbona kirafunguye, kiti ngo wahoze he, kiransimbukira. Mwana we, wose wari ukoze iki? Sinakubwiye ko nzizaga yuko njyaga gusenga? Yewe nawe umufungisha. Eh. Nanjye ubonye naramufungishije. Umva, aho tugeze ntabwo turaba gutana. Oya mama, ntabwo Oya. byashoboka. Nawe Turakuze, oya, oya. uramufungisha. Ibyo bireke, turakuze ntabwo Mama, turaba urazi? gushwana. Urazi? Ndabyana. Uransuzuguye, uransuzuguye. Nanjye Ku buryo wankubita. Iki njye wanyoheje ngo mufungishe. Uransuzuguye. Kumufungisha. Ese ni ibi? Nawe uzi gufite umugabo. Mwana, nimba atari umugabo mwinshi. Umva, none se cyahoraga cyagucundagura, reba ibi bise. Nawe yaragukubise, Njyewe wowe biri he? ni ibi. Biri he? Ugiye no kunterura. Ntabwo ari uko umeze. Oya, ndi nyoko, uko biri kose nzaguma ndi nyoko. Nawe rero ufungisha papa. Ntabwo namufungisha. Fungisha papa, nanjye Turakuze, ngo se naramufungishije. Wakwishima so na nyoko Noneho ubwo twebwe batandukanye. turi abana. Oya Twe mwe. turi abana. None se uracyari muto, wabona n'undi mugabo. Cyose ugomba kumufungisha. Ariko ntuzangarukire mu rugo ubwa nyuma n'ubwa mbere ku buryo bankubita. Okay, mama. Ivumbure, genda.